akurikiranwa n'108 ndetse agakurikirana abantu 333. Ni icyamamare n'umwe mu banyamakuru bakomeye abakora kuri Radio Rwanda mu rubuga rw'imikino ikaze aho muherere wose mu bice byo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Dufunguye page zikomeye kugira ngo tuganire kuri uyu munyamakuru ukomeye cyane yaguhakanya ku buryo wanarira. Kwibutsa gukora subscribe kuri buto itukura kugira ngo utajye ucikanwa n'ibiganiro bitandukanye by'imikino tuzatugushyiraho umunsi ku munsi. Twanzika rero ingingo imwe ku yindi. Amazina bamwita Rugaju Reagan afite imyaka 27, n'umwe mu rubyiruko u Rwanda rufite ndetse bamwe bishimira ibikorwa byakora dore ko agaragaza ubusesenguzi budasanzwe bukunzwe n'abatari bake mu Rwanda. Afite igikabyo kiri hejuru cyane n'ukamwumve arimo kwamamaza bimwe mu bikorwa remezo bya inzozilotto wayitushyiraho ugashya. Nibyo, afite ubunararibonye bwo ku rwego rwo hejuru aho yakoze ku maradiyo atandukanye, ubu akaba akora ku kinyamakuru cya ibye aho akora umwuga w'itangazamakuru cyane cyane yibanda ku makuru y'imikino hirya no hino ku isi yagutemberezayo ndetse n'ubuhanga budasanzwe. Afite ubunararibonye ku byo gukora urubuga rw'imikino. Yakoraga ku kinyamakuru cya BMBFM umwezi aza guhakanya David Bayingana, bityo rero yaviramo kwirukanwa nibwo yaje gukora kuri Radio Rwanda. Byinshi kuri we ugiye kubimenya gatanu kuri gatanu, byose ugiye kumenya n'ucikanwe. Yize kuri bimwe mu bigo birenze hano mu Rwanda nka Ecole Officielle, ni kimwe mu bigo byizeho bimwe mu byamamare bitandukanye hirya no hino ku isi ndetse n'abana bazi ubwenge ku rwego rwo hejuru, akaba ariho Rugaju Reagan yize. Abarayon bo nimukamwumve ikipe Rayon Sport yatsinzwe dore ko azya abasembura bigatuma umwe mu buyobozi bwa Rayon Sport butangira kugeramo ubwoba dore ko ikipe Rayon Sport imeze nabi, we aragenda akayanariza akabiva umuzingo ugasanga bamwe mu bareyo batangiye kwigumura nibaze ku kibuga, dore ko uyu munyamakuru akoresha mumwe mu magambo akomeye akaba ariyo mpamvu atajya ayobora ikiganiro kuri Radio Rwanda dore ko haba hari abanyamakuru benshi mu gihe bazi ko avuga amagambo amwe ateye n'ubwoba ntabwo ayobora urubuga rw'imikino kubera ko baba badashaka kabateza bimwe mu bitangazamakuru ndetse namwe mu bayobozi b'igihugu. Muzamwumva yerekeranye muri politiki na diplomasi ahagereranya ibintu bidasanzwe aho agereranya inzego za gisirikare ndetse n'ibyo mu mupira. Ibi bamwe mu basesenguzi bakora kuri Radio Rwanda barabipowa ariko bakajya bamugarura gahoro gahoro dore ko ibi byo ntabajya babivugaho mu Rwanda ko byahita bigushirishamo, nako byamushishiyemo ubwo yakoreraga ikinyamakuru BNBFM umwezi ari gukorana na mugenzi we David Bayingana n'ukuriye iki kinyamakuru. Urunturuntu rw'imikino abenshi mukunze gukurikirana plateau mwese muraruzi neza rumara amasaha 3 ariko higeze guhuriramo David Bayingana na Rugaju Reagan aho byagaragaye ko hagaragaye ishamirana mu rwego rwo guterana amagambo bituma bafunga ikiganiro kitarangiye, bityo rero Rugaju Reagan aza kwirukanwa ubu akaba akora kuri Radio Rwanda. Uyu munyamakuru kubera uburyo budasanzwe ajya avugamo ibintu biyumvikana ko wagira ngo ni umubusinessman aho ashobora kukumvisha neza ikintu ukaza kugikora. Bamwe bakunze kumwumva yamamaza mu bintu bijyanye n'inzozilotto. Ibi ni ibintu bidakunda ndetse bise inzozi koko. Abanyarwanda bose bumva urubuga rw'imikino
babyumvishe nta kuntu tashiraho pe nanjye narabigerageje ariko bira bintu ntabwo bijya ahubwo na amahirwe aba yaraguteganyirijwe niyo mpamvu ushobora gushura mu butunzi bwawe bwose uri kwifashiriza abandi niwe babihaye kugira ngo abyamamaze kubera ko abari gukabiriza ibintu ku rwego rwo hejuru bamwe mu bakinnyi ba Rayon Sports bakunze kuza muri ekipe yabakozeho ikiganiro ndetse akaza avuga ko barenze ku rwego rwo hejuru batera umuzamu batareba ndetse n'ibindi byinshi byagaragaye aha naho bitane na bamwe mu banyamakuru mwakunze kumva mbere ikipe Rayon Sports yatora Uwayezu Jean Fidèle umunyamakuru Bruno Taifa wazaga afite ubwino ndetse ari byo kubesha bareyo byose byaramenyekanye nanone kandi ku rundi ruhande rikwerekeza mu handi makuru arimo kuvuga mu ikipe Rayon Sports aho ikipe Rayon Sports yanganyije umukino na Amagaju FC aho Amagaju FC yari yakoze iyo bwabaga ariko ikipe Rayon Sports birangira baye tsinze bwa mbere ikipe Rayon Sports zizagucika intege bityo rero uyu mukino ikipe Rayon Sports ishaka imbaraga zose zo kunganya aho gutsinda dore ko Amagaju yari ku rwego rwo hejuru kuri ekipe aha hari amagambo amwe namwe yavuzwe na bamwe mu rayo bavuga ko ikipe Rayon Sports ikomeye ni ekipe yiyubatse ubu tugeranyije na ekipe ikipe Rayon Sports yari ifite ni ekipe ikomeye cyane ku rwego rwo hejuru kindi kandi ku rundi ruhande ikipe Rayon Sports yanganyije umukino wa Gorilla FC ndetse iza gutsinda no Gasogi United ubu yibitseho amanota 5 urumva ko ikipe Rayon Sports nibura yagerageje muri uyu mwaka w'imikino dore ko imikino yose na wayitsinda na za Man City zijya zitwara ibikombe hari aho zigera zikanganya kandi n'amakipe kwavuga ko ari hasi ibi birumvikana mu rubuga rw'imikino ibi bigomba kubaho ikipe Rayon Sports ikaba igomba kwitegura neza CAF Confederation Cup ayizahura n'ikipe ikomeye arahiri ni ikipe idasanzwe kuva muri Libya uzarwambikanye rero abari mwese mpaguruke dufashe ikipe yacu kugira ngo